Yesu ashimwe. Mbese muraho bana b'Imana, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu umwami wacu, uwo turiho kubw'amaraso yatumeneye, ubuntu, amahoro biva mu gitambo idupfiriye Karuvari bibane namwe. Twongeye kubaha ikaze mu gihembwe cya kane mu byigisho biyobora kuri Bibiliya, tunabiseguraho kubwo gutinda kubibona byatumye tubagezaho ingingo ku ngingo ngo nta kimwe giciyemo. Ntabwo ari twebwe, niyo mpamvu nta yindi, mutubabarire. Turacyari bamwe rero mwabanye mu byigisho bya mbere byabanje, nibo tugarukanye ni Hanabayo Janvier na Tuyishime Daniel ndetse na Paul udufasha ku buryo bwa tekinike. Dusuje abavandimwe babana natwe muri byo, tubabwira ngo mwongere muze tujye ku meza y'umwami, twateguriye amafunguro meza kandi azatugirira akamaro. Ngira ngo ibi byigisho umuntu wikurikira nta kindi kintu yitayeho, ashaka ijambo ry'Imana ryonyine nk'ukuri kwakiza umutima waguye mu mwijima. Ni ukuri ibi byigisho bifite ubutunzi butangaje. Reka rero nk'umuvandimwe ikaze kugira ngo adusengere, noneho twiragize Imana, tubabwire bike mu ncamake byaranze icyumweru cyashize, kugira ngo dukomeze tujye mu cyigisho cya kino cyumweru. Imana ibahe umugisha. Ikaze Janvier. Reka nanjye mbaye nsuhuza abantu duherukana kera, Uwiteka bagire neza. Reka dusenge Imana. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye uburinzi bukomeye bwabanye natwe, tukaba tuje kuri uyu munsi tugihumeka. Ni ukuri ni ku bwawe, si ku bwacu. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Amen. Uwiteka Mana mutanga bugingo, tugize amahirwe n'ubundi yo kuza ku meza yawe. Turakwinginze ngo ubanze utweze, uduhe umutima wera, kandi noneho duhazwe nawe mutanga bugingo. Amen. Ngwino wikorera umurimo, kuko niwe mwigisha mukuru. Tubyakira ubuntu mu izina rya Yesu wakoze. Amen. Amen. Murakoze. Nk'uko nabibabwiye, twarangije icyigisho cy'igihembwe cya gatatu. Ubu tugiye kwinjira mu cyigisho cy'igihembwe cya kane na gisoza umwaka ku buryo bwigaragara. Ni amigisha akomeye cyane, nubwo nawe turangira atari yoroshye. Turangije igihembwe cyavugaga ikiruhuko muri Kristo. Ubu naho tugiye kwinjira mu gihembwe kivuga ngo igitabo cyo gutegeka kwa kabiri, mu buryo bujyanye n'ubutumwa bwa kino gihe. Yego, igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ku buryo bujyanye n'ubutumwa bwa kino gihe, cyangwa mu mvugo y'iki gihe ku buryo bugezweho, icyo twakigiraho nkatwe abantu uyu munsi. Ni ibintu bizaba bikomeye cyane, kuko iki gitabo amateka yacyo ntabwo cyakunzwe gukundwa nk'ibindi bitabo byinshi cyane byagiye bitambuka, ariko noneho tugiye kukireba, tugihuze n'ubuzima bwacu, turebe n'icyo gipfana n'igitambo cya Yesu ndetse n'agakiza kacu uyu munsi. Tukivane mu isezerano rya kera tukizane ubu ngubu. Sinzi igitabo n'ucyumva ukuntu cyitwa, n'amazina yacyo ubwacyo aratangaje, ngo ni ugutegeka kwa kabiri. Uvuga ngo hari ukwa mbere. Murankundira gato mbanze mbabwire mu mateka kugira ngo twinjire mu gitabo mucyumva neza, kuko mu cyigisho babidusabye. Nubwo amateka ngiye kubabwira yose batayanditse, ariko reka tuyaganireho. Iki gitabo ni igitabo cya gatanu mu bitabo Mose yanditse. Ndetse ni nacyo gitabo cya nyuma yanditse, kuko yacyandika kirangiranye n'urupfu rwe. Tubona mu gice cya mbere cya Yesuwa atangiye ingoma, Mose amaze gupfa. Ubwo akimara kuri iki gitabo Mose yahise apfa. Kubera iki gitabo cyiswe gutegeka kwa kabiri. Muzi ko ibitabo Mose yanditse byose bishingiye ku mateka y'ubwoko bw'Imana kuva kuri Adamu kugeza mu gihe cye, uhereye mu itangiriro. Noneho ikintu ushaka kubabwira mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, mwumve ibintu byabaye i Kadeshi. Ni hantu Mose yafashe abatasi 12 abohereza kujya gutata igihugu cy'i Kanani, ngo bazaze babwire abantu amakuru y'uko igihugu kimeze. Ryari itegeko rivuye ku iteka yuko buri muryango wose hivanamo umuntu umwe uhagarariye umuryango ngo bajye gutata icyo gihugu. Igihe bari bageze Kadeshi, bafashe ku mbuto zaho baragaruka, baraza babwira iteraniro ngo igihugu twakibonye ni igihugu cyiza, kirimo ibyo kurya, kirimo imbuto, kirimo ibintu byose, ariko rero ntitwakinjiramo kuko abagabo twahabonye. Ibintu twahabonye ni ibintu biteye ubwoba,
mbega hari abagabo banakibareba bafite imbaraga ntitwabatinyuka. noneho ikintu gikomeye cyane kuvuga aya magambo, bari birengagije imbaraga z'Imana. Imana yabanye nabo mu gihe bari muri Egiputa, mu bitangaza bikomeye yabakuje muri Egiputa. Ibyo bivuga ngo nabakuje imbaraga zikomeye, nk'uko gikomeye. noneho igihe ibintu byabaga, nyuma yo kubona icyo kintu kibaye, abatasi batizeye ubuntu bw'Imana bwabanye nabo mu gihe cy'ubutayu, bakagaburirwa badahinga, bakagenda imyenda yabo ntisaze. Imana iravuga ngo aba bantu batanyizeye, ngo igihe babibwira itorero, babwira itorero ngo babwira ubwoko bwa Isirayeli ngo igihugu twabonye ukuntu kimeze ntituzakijyamo, ngo abantu bahise bahindukirana amasura mutwa ngo kuki ngo utemeye ko twapfira hano, wowe kugira ngo tujye gupfira aho ngaho. Batangiye gushaka kwishakira umuyobozi ngo abasubize hehe muri Egiputa. noneho hari amagambo akomeye uri kumva, bari bagiye Kanani, kuko buri gihugu ari kibi. Mose aracyari umuyobozi wabo, ariko ngo bagiye gushaka ubundi buyobozi bafasha gusubira hehe. Twibuke ko bari bahageze mu minsi ingahe? 40. hano iminsi 40, abatasi nibo bafite iminsi 40 n'abatasi. Abatasi nibo bagomba gukora iminsi 43. ahubwo ibukandi ikintu kimaze kuba hano, hashize imyaka 2 irengaho amezi 3 bavuye mu gihugu cya Egiputa, bari mu butayu buno bw'i Kadeshi. ni ukuvuga ngo imyaka tendaga kugera bavuye muri Egiputa. none Uwiteka arabwira ngo ubwo mwebwe ibyo batasi abanyabwawe babwiye, namwe mukaba mubonye ko igihugu mbajyana muri igihugu mutashobora kuba mwahindura, mukaba mwirengagije imbaraga zanjye zabanye namwe kuva mwava muri Egiputa kugeza ubu ngubu. Umunsi umwe ugiye kubahwanira n'umwaka, nk'uko iminsi 40 bamaze batatu. none mugiye kumara imyaka 40 muzunguruka mu butayu, mugeze mu myaka 40, mugize imyaka 40. ni ukuvuga ngo bavuga gusubira inyuma, bagasubira urugendo barutangiriye ku Nyanja Itukura paka imyaka 40 yuzuye. hajyaho irindi tegeko rivuga ngo nta muntu n'umwe mu bantu bavuye muri Egiputa uzajya i Kanani, kubera ko mwahanze. Janvier byumve neza ahantu, nta muntu n'umwe mu bavuye muri Egiputa uzinjira mu gihugu cy'i Kanani. bamaze imyaka ingahe mu butayu? imyaka 2 yenda kurenga amezi 3. tubari imbere neza, bamaze imyaka 2 bavuye muri Egiputa. ubwo bivuze ngo uwavuye muri Egiputa afite imyaka 2, iki gihe afite imyaka 4. ni ukuvuga ngo wumve ko abavukiye mu butayu nabo bavugiye mu butayu ntawe urengeje umwaka, ubwo zari impinja. ni ukuvuga ngo abantu bavuze biriya bintu ni abantu bose bari barabonye ibitangaza by'Imana. nta muntu umushyitsi wari uzi ubwenge ngo avuge ngo ngewe iby'Imana yakoranye namwe ntabwo mbizi, niyo mpamvu ntizeye. ahubwo buri wese yari afite impamvu zatuma yizera urukundo rw'Imana, ahereye ku byabereye muri Egiputa, kuko bose bari barabibonye. urugendo rwose bari baruzi, bari babisobanukiwe. nta muntu wari yisuze forume muri uru rugendo. bose bazi amakuru neza, bazi uburyo Imana yabanye nabo mu byago byabaye muri Egiputa. igihe amazi noga amaraso bakona yo kunywa, uburyo Imana bashishije mu Nyanja Itukura bo bakambuka, uburyo Imana yaziruye amazi yaruraga mazima, uburyo Imana yabagaburiye manu. ibi byari ibintu bari mu myaka 2 yari ishize gusa. kandi bagomba kuvuga ngo Imana yabonye ukugoma bagize, nta suko babuze icyo kwizera, ibyo kwizera byari byinshi cyane. none Imana yabwira ngo ubwo mwe ubwanyu muhisemo ko mugiye gutora umuyobozi uzabasubiza muri Egiputa, mukaba mwanza aho n'abasezeraniye kujya, ntabwo iki gihugu ntakiba mutagishaka. rero mwebwe mwavuye muri Egiputa nta n'umwe uzahakandagira, nta kibahaye muracyama. imyaka 40 n'izahora n'iminsi 40 mwagitase. barangije bari tutuma ngo basubira inyuma. habaye iki? ubwo mwumva ikintu gusobanura, ndagira ngo mwumvishe impamvu z'igitabo cyo gutegeka kwa kabiri. tubonye ko abantu bari bamaze imyaka 2 mu gihugu mu butayu, bagomba kumara imyaka 40. ni ukuvuga ngo iyi myaka 40 iyi nirishira nibwo bagomba kujya Kanani, hahandi n'ubundi banze kujya. ubwo bazagikaye n'abaye ni abantu bagiye kuvuka muri iyo myaka 40, kuko tubonye ko abandi bose ari abana batoya cyane. aba bagiye gusubira inyuma, bagenda babyara kugeza igihe bashiriye hagasigara abo babyaye. sinzangana muri kumva abatuma tujyana. noneho hano wumva ikintu cyabaye muri iyo myaka 40 bamaze kwizenguruka, barongeye bagaha kuri Yorodani. bagatse kuri Yorodani
mwibuke ko ubwo ntabwo navuze ibya Yesu na Kalebu bo ntabwo bari bifatanyije n'abantu bavuze ko igihugu ari kibi bo bari bahamije ko igihugu tuzagitsina nk'uko bavuga ko Imana yabanyujije mu bikomeye byinshi cyane kandi nta kintu gishobora gutuma igihugu bagifata gutsinda bikanani si ikintu kigoye kugira ngo bataka kuko bafite Imana ikomeye ngo bamaze kuzenguruka imyaka 40 Mose yategetswe gukora irindi barura iteraniro ryicaye ry'abantu abantu barenga 6,000 Mose abaza ikibazo ngo muri mwebwe ninde wabuze muri Egiputa waranyuzeyo ninde uhazi ngo nazamura ukuboko Jambe haza mu kuboko bangahe babiri bonyine baza mu kuboko muri rya teraniro ryose ry'abantu ntazi umubare w'abantu muri Egiputa barengaga ibihumbi n'ibihumbi Mose aje ngo ninde wabuze ibyo muri Egiputa hazamura abantu bangahe babiri ubwo abo bantu abandi basigaye bose ni abantu bari hasi y'imyaka 40 batazi amateka muri Egiputa bavukiye muri ubwo butayu bwa Isirayeli bayumva nk'amateka rero kubw'iyi mpamvu aba bantu ntabwo bari bazi amateka y'Imana n'ububasha bwayo bw'ibyabaye muri Egiputa ntibari bazi uburyo kibanye mwanyuze mu nyanja itukura bavuga nk'amateka niyo mpamvu Mose yabasuriyemo amateka yose uko yagenze yandika muri igitabo babita Utegeka wa kabiri ni ukuvuga ngo ni ugusubira mu byagezwe ariko mu Kirundi babyita mu Kirundi bavuga ngo ni ugusubira mu bintu byari byarabanje kubaho ni ukongera kubasubiriramo bari abana batazi amateka ni ukongera kubabwira byabaye muri Egiputa nibyo basekuruza basezeranye n'Imana ngo iyi mpamvu y'igitabo umuntu yakibona kuko ntamenye impamvu yacyo ni igitabo kibwira abantu batabiye by'Imana Jambe shaka kubuza n'ibyo uyu munsi turi mu butumwa nk'itoro ryasigaye ry'Abadiventisiti wa karindwi uko bisa kose abatangiye umurimo ba Luther Martin Luther ba Rasheli aba bose bamaze gupfa baragiye ntabwo amateka tuyafite ku buryo buhagije uretse kuyavana mu bitabo basize uyu munsi nta muntu wari uhari icyo gihe batubwire mbona mubone nimo kubisoma mu bitabo icyakora hari ibyo banditse tugomba kwigiraho uyu munsi rero ibi ngibi nibyo bigiye kudusiza mu gitabo cy'Utegeka wa kabiri bitume twiga kuko tugiye kukinjiramo by'umwihariko tureba ibintu byo gukigamo iyi ni icamake twakagombye kurebamo reka uyu munsi twinjire ku cyigisho cya kino cyumweru cyarangiye kugira ngo twumve ibintu batubwiragamo icyumweru cyarangiye badubwiragamo icyigisho kivuga ngo icyigisho cyose cya kino cyumweru cyari gifite umutwe uvuga ngo impamvu cyangwa iburiro ry'igitabo cy'Utegeka wa kabiri iburiro cyangwa introduction y'igitabo cy'Utegeka wa kabiri ubwo ndumva ari amateka agiye kujya gusubiramo reka tuyanyuremo mu ncamake kugira ngo buri wese utarakize base gihe kinavanamo abyibatoremo akantu bimworoheye ngo twinjire mu cyigisho cya kabiri gikurikiraho impamvu yamaze kumvikana kandi dufite umutwe cyo kuvuga ngo udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo uboneka mu gitabo cya mbere cya Yohana kandi umurongo wa 8 tugiye kureba iburiro cyangwa umusogongero cyangwa inkomoko cyangwa incamake y'igitabo cya kabiri kubera iki batangije ijambo iri jambo riboneka mu isezerano rishya udakunda ntazi Imana kuko ari urukundo ariko baryifashishije ngo batubwire ibyo mu Gutegeka kwa kabiri byo mu isezerano rya kera mu ntangiriro z'ibiri igitabo cyo Gutegeka wa kabiri nticyapfuye kubaho nk'uko n'ibindi bintu byose bimeze mu buzima igitabo cyo Gutegeka wa kabiri cyabayeho gifite icyerekezo kandi kimwe n'ibindi bintu byose mu buzima icyo cyerekezo gifite uruhare runini mu gutuma abantu basobanukirwa icyo gitabo gisobanuye mu mugambi wacyo hari amateka menshi yakibanjirije ya mateka amwe nababwiye yahereye i Kadeshi tuzabona mu cyigisho umuntu umwe yari yarasomye igitabo cyitwa War and Peace cyangwa intambara n'amahoro cyanditswe n'umurusiya witwaga Leo Tolstoy cyanditswe ku mpapuro 1500 akirangiza mu minsi 3 gusa bamubajije icyo gitabo kivuga uwo muntu yarasubije ati kivuga iby'Uburusiya amaze icyumweru cyose amaze iminsi 3 asomye igitabo cy'impapuro 1500 umuntu abarese wasomye imiki muri igitabo kivuga iby'intambara n'amahoro wasomye imiki ngo ni iby'Uburusiya ni iby'Uburusiya kivuga iby'Uburusiya kwitega ko
tubasha kwiga ibikubiye muri iki cyigisho cy'iki cyumweru kimwe, tukamenya amateka y'ibyabaye mu myaka ibihumbi byinshi byabayeho mbere y'uko tugera kuri iki gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, twaba tubaye nk'uyu musomyi w'icyo gitabo twabonye haruguru. Ariko mu kwibanda ku by'ingenzi birimo, dushobora kubona icyerekezo gikenewe kugira ngo turusheho gusobanukirwa iki gitabo n'ibigikubiyemo. Mu yandi magambo y'icyo gitabo nanone baducira intege tubwira ngo ntabwo ibintu byose muri icyo gitabo dushobora kuba twabyumva kano kanya, kuko ni byinshi cyane. Ahubwo na nyuma y'aho tumaze kwiga ibi ngibi dukwiye kongera tukajambura. Urukumva amateka tuvuze ni makeya cyane, kandi hari abantu babereye mashyashya. Birasaba rero ikindi gihe cyo kongera kwinjiramo briefly, kubyiga neza burambuye. Reka tujye ku ngingo yo kuwa mbere, turebe ikintu bavugagamo mu gitabo cy'iyo kwa kabiri. Twari turimo tugira ngo Imana udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Niyo turimo tureba udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Urukundo no gukundwa, ayo yari ingingo yo kuwa mbere. Urukundo no gukundwa, sinzi nawe byumvikana. Urukundo no gukundwa ni ikinyarwanda cyiza kirumvikana. Urwa mbere rwa Yohana hamwe twabonye icyo kwibukwa igice cya 4 umurongo wa 8 haravuga hati Imana n'urukundo. Uko ayo magambo atatu yaba yoroheje kose mu rurimi rw'Ikigiriki ni ane, ubusobanuro bwayo burimbitse kubera kugera kure, ku buryo bitakorohera gushyikira icyo ashatse kuvuga. Aya magambo ntavuga ko Imana ikunda cyangwa ko igaragaza urukundo cyangwa ko Imana ari ukwigaragaza ko urukundo, ahubwo avuga ko Imana ari urukundo. Ni urukundo nk'aho urukundo ari ishingiro ry'ibiranga Imana ubwayo. Nk'abantu bacumuye bafite utuntu duke tugize umubiri w'ibinyabutabire mu mitwe yacu, dushobora kudufasha kumva uku kuri ibiriho. Ntabwo dushobora gusobanukirwa mu buryo bwuzuye icyo aya magambo Imana n'urukundo asobanuye mu buryo bwuzuye, ariko nta gushidikanya dushobora gusobanukirwa bihagije, tukamenya ko iyi nkuru ari nziza cyane iyo aya magambo aza kuba avuga ngo Imana ni urwango, cyangwa Imana irihorera, cyangwa Imana ntacyo yitaho, aho ko Imana ari urukundo. Uko kwigaragaza kwayo kwari kuba ikintu giteye ubwoba. Uyu munsi iyo umuntu yumvise ijambo ngo Imana ni urukundo, yumva ari ibintu bisanzwe, ibintu byoroshye. Imana ni urukundo. Ariko noneho tumaze kubona ko noneho Imana ntabwo igira urukundo. Nta nubwo ikoze mu rukundo. Ntabwo igira urukundo, ahubwo yo ni Imana ni urukundo. Hano ngubira ngo bavuze ibi ntabwo abantu babyumva neza ko Imana ari urukundo, ariko ngo babyumva neza yaba ngo Imana ni urwango. Kuko uyu munsi umuntu aryama Janvier agasinzira, yahize akabyuka akagenda, akumva ko hari formule y'ubuzima yabaye apply, yabayeho, akumva ko nadakanguka hari wabibaza. Rero iri jambo Imana n'urukundo ryakumvikana ahubwo habayeho ikinyamyo cyaryo. Imana ni urwango, aho ukoze icyaha apfa mu mwanya biziza. Aho umuntu atekereza ibintu ijambo Imana n'urukundo, Imana n'urukundo mu buryo bukomeye, aho usaba ikintu ikareba wowe ugisaba itazi ko ari kibi, ariko Imana yarebye ko ari kibi yakikwimye ikaguhitiramo, ikaguhitira urushijeho kuba cyiza. Imana n'urukundo aho ibona ingwara zigiye kukuba ari nyinshi cyane zizakubabaza umutima, ikemera kutabarwa ugatahwa ukava muri ubu buzima buruhije. Imana n'urukundo aho igenera abantu ibyo kurya bakabaho. Imana n'urukundo ishobora kurinda umusazi akamara imyaka irenga 2 atameserwa, arya ibintu atoraguye, nta mazi anywa, aryama mu muhanda, uyu muntu akomeza akabaho. Imana n'urukundo kandi iyo iduha umwuka duhumeka buri munsi, nawe kubaje n'igiceri cyatanu. Ibi bintu ko tutabyumva kumva ko ari uburenganzira bwacu n'uburenganzira bwacu, ariko kamubwire iyo umuntu aryamye ntakanguke ntabwo ajya kubariza. Rero byakumvikanaga yaba Imana yitwa urwango, umusazi uri umwana ugahita umwica. Abantu bamaze imyaka irenga 3 mu mashyamba banyweye amazi y'imibyoro ntibapfa, nta kintu babaye. Imana n'urukundo, kuko Imana situation irimo yose kuko ari urukundo kandi ariko Timoteyo yango urukundo no gukundwa. Ukuri kuba Imana ari urukundo kudufasha kurushaho gusobanukirwa igitekerezo
cy'uko ingoma y'Imana ubwayo itegeka ibyaremwe byose bigaragaza urwo rukundo. Urukundo rucengera mu biri ku isi no mu ijuru. Ahari biranezeza uburyo rukuruzi iyi si ibikora. Imana iradukunda, bityo natwe dusabwa kuyikunda. Indirimbo ya 15, ubwo yadukunze natwe dukunde gutyo akiri mu byaha. Nyamara kugira ngo urukundo rube urukundo koko rukwiriye gutangwa nta kiguzi. Habiki umunsi ndimo guteka Janvier rwose wakutankunda. Janvier nkunda ngo amafaranga nkunda Janvier. Urukundo rukwiye ko nta kigu ntabwo ruguru n'ubuntu. Nkunda kubaza abantu badukurikira. Umugabo utashye mu rugo agasaba ko bamushyuriza amazi yoga, agasaba ko bamuha ibiryo, agasaba ko bamufurira, nubwo ibintu byakozwe. Ibintu birakwiye? Ntabwo bikwiye. Umugabo mu rugo rwe yubatse akazana umugore akagiramo agasaba ko bamuzanira ibyo kurya, bamuzanira amazi, agasaba ko bamutera ipasi. Mbega ni wese umuntu arahunze. Buri kintu cyose mu rugo abanza kugisaba bigakorwa. Ari ubakeye ko nagakunzwe. Mbega aratinywa ko nagahunzwe. Ubwo se abantu barabyumvisha ibyo bintu tuvuze. Imana ntishobora guhata urukundo rw'uruhatizanye. Ntago Imana ati urukundo ngo Imana iri mu muntu yamuremanye ububasha bwo kugira urwo rukundo. Kuko ntabwo Imana yagusaba ibyo udafite. Ntabwo yakubwiye ngo ikunda atazi ko ushobora kwiga. Nubwo ishoboye kudutegeka. Imana yabishoboye kudutegeka, igategeka intekerezo zacu kabango mujye muvuga ibi mukora ibi ngibi murya ibi ngibi. Ariko ntabwo turi amarobo. Mu rukundo rw'Imana, Imana yaturemanye umudendezo ngo tuzayikunde tubisha. Uhitemo kuyikunda cyangwa kuyanga. Igihe Imana yaremaga ibiremwa bifite ubwenge kandi bitekereza byo mu ijuru no ku isi, bifite ubushobozi bwo gukunda no kwanga, akaga kahozeho kuko hari ubwo batayikunda. Bimwe muri ibyo ntibyayikunze, bimwe mu biremwa, nuko biba intandaro y'icyo tuzi uyu munsi nk'intambara ikomeye. Uyu mudendezo rero hari ibiremwa byawe n'akaga ko bitakunze Imana. Wibuke yuko mu kintu tonyine twabonye ngo umutwaro bakorera nturemereye. Ni ukuvuga ngo kudakunda Imana tuba tuvuye mu mwanya w'umutwaro utaremereye tugiye mu mutwaro uremereye. Tuba twishyizeho imitwaro myinshi cyane. Niyo mpamvu uyu munsi munakunze Imana bagiye mu bubasha bw'ikibi cyane, agiye guhangana n'intambara y'ikibi. Ngo dusomere twumve ibintu bavuze. Dusomere cyakora dusomere Ezekiel honyine. Dusomere Ezekiel 28 ari igitekerezo cyari. Dusomere Ezekiel 28 mu wa 15. Hari ubusobanuro bwimbitse by'umwihariko ni muri Ezekiel herekana ko nubwo uwo mumarayika witwaga Lusofa yari ikiremwa gitunganye cyaremwe n'Imana kiziranenge, igicumuro cyabonetse muri we ntibyatewe nuko icyaremwe icyo gicumuro cyaremanywe ni icyo kiremwa, ahubwo kuba yararemwe afite ubushobozi bwo gukunda. Lusofa rero afite n'umudendezo nyakuri wo gukora icyo ashaka. Kwanga no gukunda byaye mu maboko. 28 kangahe? 28 usome 15 gusa. 15 gusa. Yego. Haravuga ngo wari utunganye bihebuje. Niko yari mu yari mu umuntu utunganye, nta gicumuro ari mamwe. Wari utunganye bihebuje. Yego. Mu nzira zawe zose. Uhereye umunsi waremeyeho ukageza igihe wabonetseho gukiranirwa. Ni ukuvuga ngo ikiremwa mu cyumbe nta nenge cyarema mu kiremwa. Urwo rukundo cyari kirufite. Noneho ikintu gitangaje mu kuremwa kwacyo kiremwa gifite umudendezo wo kwihitiramo gukunda no kwanga. Bihuza na by'indi by'Abisirayeli. Twabonye ubushize yuko Imana yafasha Abisirayeli bavanye muri Egiputa kubanyuza mu mazi nta kintu basabaga. Watukaga Imana yacigaga Kanuma. Uwayiciragaho Imana yacigaga Kanuma. Kugera mu butayu batuka Mose, buriya gutuka Mose ati Mose nawe ubitekereje inzira banyuzemo. Ni Mose wari wavanye muri Egiputa? Ni Imana. Niyo mpamvu batukaga Imana. Kubwira Mose ngo Mose watuvanaga iriwe ubikoresheje iki? Ni ukuvuga ngo babwiraga Imana ngo iyo utegeka twapfira hariya, nyamara nibo bari babisabye. Ariko Imana uko babivugaga yaracecekaga gato. Nta kibazo. Ntabwo abantu twamenyera.
ikibazo cyose bavuze Imana yarikemuraga. Noneho byose bamaze kureba ububasha bwayo, turaza kubisoma mu cyiciro mu ngingo zikurikiraho. Bamaze kureba ububasha bwayo mu Kuva 19, Imana irababwira ngo mwabonye uburyo kinabavanye muri Egiputa n'imbaraga zikomeye, mwabonye ubuntu bwanjye, gukomera kwanjye, mwabonye ibintu nabagaburiye, mwabonye kurya kinabatunze, mbega nta kintu ntakoze ntanyigiho byinshi, none mumaze kureba mwabonye nkomeye, ati rwose urakomeye Imana, none mwakemera tugakorana, ati nako dukora dukorana. Ntabwo Imana bahatiye umudendezo ngo mumaze kubona ibintu nakoze hari ukugirisha ahora muri mwebwe, yabahaye umudendezo ngo bo ubwabo bihitiremo gukorana nabo bigendeye ku byo babonye. Iki ni nacyo Satani nabo yari umuntu waga mu ijuru, abona ubuyobozi bw'Imana yarakunze guhitamo kwikorera cyangwa kwihanga. Ahubwo kuba byarimanywe ego, hari ahantu hamwe na hamwe ushobora kugura imbwa ya robo, kimwe nababwiraga ukagura imbwa mu bwoko bwa robo cyangwa irobo ikoze mu buryo bw'imbwa, ikajya yumvira amabwiriza yose uyihaye, nko kuyibwira ngo ntukanduze mu nzu cyangwa ntukarye ibikoresho byo mu nzu. None se hari isano ikomeye ishobora kugirana n'iyo mbwa? Ku bw'ibyo iyi mbwa ubwira byumvira hari isano muzagirana? Iyi mbwa ikorera ubwira ukunze? Ni mu buhe buryo ibyo bisubizo cyawe kidufasha mu gusobanukirwa ibirebana n'impamvu Imana yashagaga ibiremwa nabyo bishobora kuyikunda bivuye ku mutima? Nacyo kintu ndi kubabwira, urukundo rw'umubyeyi n'umwana nta muntu rwinginga. Hari umuntu wabona nzi wabahariye ukanga ngo ati nkeneye ko uyu munsi ugura mu magitenge, ahubwo ubikora no mu gihe ufite ubukene, ariko kubera urukundo ruri hagati n'umubyeyi. Nta muntu ubikubwiriza, nta muntu ukubwiriza gukunda umubyeyi wawe, n'umubyeyi nta muntu ukubwiriza gukunda umwana, ahubwo kuko urukundo rwabo nyine ruri karemano, ni narwo rukundo Imana ishaka kujyana nayo. Kuko ntabwo Imana yaremye umuntu nk'irobo cyangwa se nk'imbwa tumaze kubona. Irobo oya, yaremye umuntu afite ubushobozi bwo gusabana n'Imana rwose, ntabwo ari igikoresho yari kuvuga ngo ca hano. Imana yaremye umuntu ishaka ko azasabana n'Imana bakajya baganira. Ibi rero icyo bidufasha ni ibiki jambo, biradufasha yuko gukunda Imana si ikintu twaremanywe kuko twavukiye mu byaha, ahubwo dukwiye kongera gusubira kwiga imico yayo, tukiga ububasha bwayo n'ibitangaza ibyabaye ku Bisirayeli byabaye kuri bo. Ariko natwe ubwacu dufite ibintu byinshi cyane Imana dukoreye byatuma tuyikunda, byatuma twizera ko ikomeye. Dufite intambara nyinshi yadusimbukije byatuma tuyigira kugeza ubu. Natwe Imana yatubaza ati mwabonye ibintu byose nabakoreye mu buzima bwanyu bwose, none nakorana namwe. Reka umfashe kwinjira no ku ngingo ku wa kabiri, yitwa itinzo kuko yari ingirakamaro cyane, gucumura n'umwuzure. Gucumura n'umwuzure ni ingingo ku wa kabiri cy'umwe cyashize twarebye. Gucumura n'umwuzure baravuze ngo nibura umwana wese batangira tubwira amateka y'umugabo bita Isaac Newton. Buri wese agiye ku ishuri umuntu aramuzi, ni umuhanga wavumbura ibintu byinshi, ni umuhanga wavumbuye ibintu by'imibare mu buryo bukomeye cyane yavumbuye za rukuruzi z'isi, ibintu bya magnet. Rero icyo bavuga ni iki? Ndagira ngo usome hano icyo bavuze. Soma amagambo ari mu Itangiriro 2. Uyu muhanga mu kuvumbura, reka mbere kuri ikintu uvuze cya rukuruzi, hano hantu bahereyeho. Uyu muhanga igihe yari yicaye yiruhukira munsi y'igiti cya pome yaramanutse imugwa ku mutwe, we ahita yibaza imbaraga imanuye iyo pome kuki imanutse ikajya hasi n'igi hejuru. Ahita atekereza ko byaza bikunze hari n'ikindi gihe azamanuka n'ibindi bintu, asanga hari imbaraga imanura ibintu. Ibi ndagira ngo tubihuze n'ibyo Imana yabonye igihe umuntu yari amaze gucumura. Imana yabonye yuko ngo yarebye kwitegereza ko ari mu isi kose, ibona yuko isi ari mbi cyane. Tujye gusoma ngo twihute. Imana imaze kuvuga ko isi mbi, ngo ireba mu ntekerezo za buri wese uri ku isi, ngo ibonamo kwifuza kose ari kubi. Icyo ni mu gihe cya Nowa, umwana w'umwuzure mu Itangiriro igice cya 6. Ngo igihe Imana nta kwifuza kose ko ari kubi, Imana yakoze ikirambi, yaravuze ngo nicujije impamvu naremye umuntu. Niyo mpamvu Imana yicujije, si uko umuntu yaremye Imana itakimushaka, ahubwo Imana yitegereje agahinda uyu muntu Imana yaremye agiye kuzahura nako, ngo abona ko iherezo rya buri cyose cyarimo rije imbere yanjye.
irareba ikabona ibyo nyarakora byose bagiye kumugeza ni mu muriro arareba akaba umuntu n'umwe byibura wapfa byibura guhagarira abandi aramubuza ngo iherezo ry'Imana byose ngubiza imbere yayo noneho Imana ihitamo ibwira Nowa ati mbonye yuko abantu bose iherezo ryabo riri imbere yanjye kurimbuka kuri mu maboko yabo uko ntashaka kuzatanga kuza kubishwa twatangiye turimo turango Imana n'urukundo ryo kunda nasi Imana kumana n'urukundo turimo noneho Imana kubw'urukundo rwayo ibwira Nowa ngo Nowa ndabona isi igeze mu kangaratete mu kaga Nowa nyaruka ubaze inkuge wenda kubw'amahirwe hari abakumva umuburo shaka kurimbura iyi si ngakora clean up nkunda kubita clean up nkarimbura ibintu bakoze bigiye kubarimbuza nkarimbura abantu ikintu cyose bakoze bakoresheje umwijima nkarimbura noneho nkareba ko basi si yakezwa ibi bintu nabyo biri mu rukundo rw'Imana cyane kuko iyo hatabaho kurimbuka isoko Nowa ubwo yari kuzirimbura kandi karimbuka kuko bibabaje nikikwega mu mwuzure wacu kubw'urukundo rw'Imana ntabwo umwuzure waje kubw'urwango Imana yacitiye abantu mwanyuma twinjira ku ngingo yo kuwa gatatu yatuvuga ngo guhamagarwa kwa Aburahamu nawe tugiye kubona mu rukundo rw'Imana uburyo yahamagaye mu rukundo rw'Imana Aburahamu yahamagawe ava muri uriya bakarudaya aho yagomba kujya Imana imwereka mu kwizera noneho ngo mu kubyumvira Imana imutoranya nkaho amoko yose azahabwa umugisha binyuze muri we uyu niwe yagomba kuzabyara umwana w'Imana hano batangiye batubwira ngo ntabwo nyuma y'ibinyejana byinshi byakurikiyeho intumwa Pawulo mu gushaka gukemura ikibazo cy'ubuyobe bw'abagalatiya yifashishije ibyo guhamagarwa kwa Aburahamu yerekana uko bigaragaza umugambi w'Imana wahozeho kuva kera ari wo kugeza ubutumwa bwiza ku isi hose ni ukuvuga ngo amahanga yose azaba mu gihe Aburahamu Imana yitangije Aburahamu ngo abe umubwiriza wo ku isi yose mu rukundo rwayo itoranyije ubwoko bumwe ngo bufashe abandi si uko bakiranukaga ahubwo kubera urukundo rwayo nk'igikoresho igiye gukoresha igiye gufata uruhande rumwe irukoreshe kugira ngo ruburire isi yose rukiza abandi ndetse bavuze ngo guhamagarwa kwa Aburahamu kwavuzwe mbere mu itangiriro 12 umugabane munini wasigayeho mu gitabo cy'itangiriro ni amateka y'urubyaro rwamukomotseho urubyaro ruteje ibibazo rukurikirwa n'urundi bituma habaho uruhererekane rw'imiryango yangiritse ariko kandi isezerano ry'Imana amaherezo ryagombaga gusohora nubwo Adamu yahamagawe Aburahamu yahamagawe ntago isezerano y'Imana wabamukomotseho ntabwo baryubahirije ariko nubwo ataryubahirije Imana yakomeje kubereka urukundo haba mu bunyage haba hehe Imana yakomeje kubanaho mu buryo bukomeye cyane mwari mugiye kweka ikintu ishaka umuntu uyu munsi ntabwo ushaka umuntu wese arimboka iri gukoresha uburyo kibushoboka umuntu abe yabona ubugingo buhoraho kurimbuka k'umuntu kugira ngo umuntu arimuke nkora kubabwira kugira ngo umuntu arimuke bizamusaba imbaraga zikomeye bizamusaba kubiharanira no kubikorera kuko Imana yatanze uburyo bukomeye kandi bwuzuye umuntu yakiriramo ni ukuvuga ngo byari ibyawe byari ibyawe kwigarurira kuko Imana icyo yagiye gukora ngo umuntu abone ubugingo buhoraho yaragikoze urukundo rwe yaraduhaye rwose kuva mu itangiriro kugeza umunsi tuvugana Imana yagiye gukora buri kimwe ngo ubugingo bwanjye ubugingo bwawe buboneke kuwa kane uzwi nka Wednesday batubwiye isezerano ryo kuri Sinayi hano nababwiye ibintu byatangiye abantu bamaze gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana noneho abantu bemera gukorana nayo ni ukubera iki Uwiteka Imana yakoresheje uko gutabara gutangaje kandi gukomeye ku ishyanga rimwe nabwiye ngo hano ikintu natinye batubwira ni amateka ukuntu bavuye muri Egiputa bamaze y'amezi 3 mu rugendo rwari iminsi 90 bavuye muri Egiputa kuko hano mu gice cya 19 igice cya 19 cyo kuva bageze kuri Sinayi batangira tubwira ngo ku kwezi ku itari ku munsi wa mbere uko kwezi kwa gatatu bavuye mu minsi muri Egiputa bwaciye iminsi 90 nibwo Imana rimaze kubiyereka muri buri buryo bwose none birabaza ngo none namwarabonye nko nkomeye twajyana namise twasezerana twakorana abwira Mose ati ngaho genda ubeze niba bumva twakorana iminsi 3 ngaya amategeko yanjye rero ukunteye ibaramburira mu kuva 8:20 yavuga ngo Imana ntimukagire inama maso yanyu ntimukagire niyo mureba
ikindi ntimukavuge amategeko ku itegeko rya mbere rya 10 yose Imana yabazanira irabashyira imbere rero rero namwe twakorana nimubyemera ahangaha baravuga ati tuzabyemera byari byoroshye cyane. Imana yarabahamagaye urubyaro ibakomora kuri basekuruza Isaka, Aburahamu na Yakobo, kandi urwo rubyaro ni rwo Uwiteka Imana yagiranye nabwo isezerano, ndetse mu by'ukuri bagombaga kubera Imana amaronko mbatoranyije mu mahanga. Nyamara iri jambo amaronko ryashoboraga kutumvikana mu buryo bworoshye, kandi niko byagenze mu by'ukuri. Umwihariko ntiwavuye ku kintu cyose bakoze, nta kintu bakoze cy'agatangaza gituma Imana ibatoranya ngo bazabe abantu badasanzwe. Imana nayo yahaye ubusobanuro bwe bikuye muri iri sezerano. Ibyo basabwaga kubahiriza bibareba tubivuze dutyo. Ayo niyo mategeko 10 kugira ngo Imana ikorere nabo. Nubwo Imana yabatangije ngo bajya n'ubutumwa ku isi yose, ntabwo ari umurimo wo gukora uko bishakiye. Bagomba kujyana ubutumwa bagendeye ku mategeko y'Imana agenga ingoma y'angaya 10. Igihe bari bayavuyemo babaga batswe ububasha n'ubushobozi bwo kuba abavuga butumwa. N'uyu munsi niko bikimeze. Turabibona. Mose amaze kubwira abantu bose amategeko yose nk'uko yategetse, yenda amaraso ayaminjagira y'ihene n'amazi n'ubwoya bw'intama itukura, yenda n'urubingo, nuko abiminjagira ku gitabo cy'amategeko. N'ukuntu bose barabwira ati aya niyo maraso y'isezerano Imana ibategekeye. Hano icyo bashaka kutubwira, mbese ayo maraso yashushanyaga iki kandi no kubera iki ari ingenzi? Nubwo Imana yabaye amategeko yari izi intege zabo, yari izi kuzagenda, ariko cyakora igihe bizaba bikabananira. Hari igitanga uyu munsi muri iyo kintu bararakira nuko kwacunguka. Dufite Yesu utwitaho mu buryo bukomeye, ariko twumve kuntu bw'Imana buri maraso ya Yesu, ariko none ababwakire babamisha kugenda kuri amategeko cyane. Ntabwo amaraso yaminjagiriwe hirya y'amategeko, ahubwo yaminjagiye kuri amategeko. Ni ukuvuga ngo ubuntu bw'Imana cyo budufasha kubahiriza amategeko, budufasha kuyareba. Reka njye ku ngingo yo kuwa 5 ivuga ngo ubuhakanyi n'ibihano. Ubuhakanyi n'ibihano, ndagira ngo ho musomere isomo riboneka mu Kuva 19:45. Ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Twabonye niho tuvuye. Soma amagambo ari mu Kuva 24. Nubwo nta gushidikanya igihe cyose abantu bavugaga ayo magambo byabaga bivuye ku mutima, amateka yera agaragaza ikibabaje inshuro nyinshi ibyo bakoraga byavuguzaga ibyo bavugaga. Baba tuzabikora ariko gukora bikabananira. 19 Kuva urasomera nyuma feste. Guhamagarwa kumvira Imana, gukurikiza amategeko yayo, ntago byari ukwishingikiriza ku mategeko kurenze uko bimeze muri iki gihe. Ntabwo ntushakaga ikintu basabye cyane Israel, ikintu bari barasabye kiriya gihe ngo amategeko bari kugira ngo Imana ikorane nabo, bagomba amategeko yayo. Yabe niba baravuze ati tuzabyemera. Ibintu basabye mu kiriya gihe cyabo ntabwo uyu munsi bitandukanye. Natwe dusabwa kanyisubiremo guhamagarwa kumvira Imana, gukurikiza amategeko yayo, ntabwo byari kwishingikiriza ku mategeko kurenza uko bimeze muri iki gihe. Ni ukuvuga ngo Yesu yavuze ngo mwitekereza ko naje kubivanaho aho ari gukomeza. N'uyu munsi niko bikiri. Iri ngiri ryari isezerano ry'iteka ryose, ntabwo ryari uwo mwanya gusa. N'uyu munsi biracyatureba. Bivuga ngo icyo Imana yabasabye, icyo yasabye Bisirayeli nikisaba mu gihe cya Yesu, nikisaba mu munsi wa none cyane. Iravuga ngo muribuka ibyo nakoranye, mwabonye uburyo ki nagiye batabara mu buryo bukomeye, mwabonye aho nagiye mbacisha, aho nagiye mbavana. Ikibabaje, nyamara kandi inshuro nyinshi abana ba Isirayeli bagiye bananirwa gukora ibyo basabwaga n'amasezerano. Mu by'ukuri na mbere yaho ndetse bakireba umusozi Sinayi baguye mu buhakanyi bukomeye, cyagiye barema Imana y'inka. Ikibabaje, gukiranirwa gusa ntikwabaye itegeko aho kuba ikirengayobora. Niyo mpamvu aho kugira ngo baromboreze inzira mu gihugu cy'isezerano bidatinze, bazerereye mu butayu bw'imyaka 40 kubwo kwemera ibintu nyuma babyumvire badashoboye, nyuma bakanabyanga.
bagize ingorane aho bashaka kujya ntibagezeyo. Ibi bintu jambe bigiye kongera bibeho. Abantu bamaze imyaka myinshi mu madini basoma ijambo ry'Imana, barifashe mu mutwe, bararyize. Umuntu urahura akaguha igihamya kimwe, igihamya cy'iby'inyama, igihamya cy'ibyo kunywa, imyambarire, iby'isabato by'icyacumi, abandi dufitanye amasezerano n'Imana. Ibi bintu byose umuntu ari kubwira, ariko hagiye kuboneka ikintu gikomeye cyane. Bumva ijambo ngo imyaka 40 mugiye kuyizenguruka mu butayu, kandi kwiruka mu butayu ntabwo ari tuzabirangiza, hari mugiye no gupfira, mugiye kuhapfira. Abantu bagiye kurikira bizeye jambi. Ijambo ry'Imana bararyize, baranaryumvisha, ariko niba kuryiga bitarahinduye abantu baryize, niba kurisoma karifite nk'amateka, bigiye kurangira amakuru nakugezeho. Niba bivuga ku muntu nk'Abayisiraheli bavuze ngo tuzabikora, ntibabikore. Hacimo iminsi mike biremera Imana yabo. Gukoresha ingufu zacu, imbaraga, ubwenge, byose mu kubaha Imana. Ukundisha Uwiteka umutima wawe wose, ubwenge bwawe, imbaraga zawe, niba ukunda ibintu nk'uko bikunda. Niba ibi bitego bishoboka, hagiye gusohora abantu basohoye ku Bisirayeli cyane. Ko nakuri aho mwasomera, wenda somera mu Kubara 14:28 mugeze 5. Iryo cyanga ryahawe ikihe gihano kubwo kwanga kwiringira ibyo Uwiteka yabasabye gukora? Kubara 15 umurongo uhere 28. Dusome. Yego. Umutambyi uhongerere umuntu winjijwe agakora imbere y'Uwiteka icyaha atakitumye, kandi namara kumuhongerera uwo muntu azabibabarirwa. Kuri kangahe? Bebe cyangwa hano utunira ngo umuntu ko atakitumye. Hari hano kurema kwanga kujya mu Kanani, bari babyitumye cyane. Kuko nta makuru bazi neza, bari bazi ukuri kose kw'imbaraga z'Imana. Rero nta yindi muntu babigiyemo inama ntabwo tujyayo. Nabibwiye abantu ntibabyumva, reka mbisubiremo. Ntabwo ibyaha byose byajyaga mu buturo bwera cyane. Nabibwiye abantu ntibabyumva, ariko ndabasubiramo. Ntabwo ibyaha byose byajyaga mu buturo bwera. Ibyaha byajyaga mu buturo bwera ni ibyaha umuntu atitumye, atagambiriye. Ni ibyaha byamuguye mu buryo nabo atatekerezaga, aticaye mbega atarazi. Ibyo byaha byajyaga, ariko bikimenyekana yuko ukuri wakumenye, ukakurengaho nk'abise ko wabigenje, icyo gihe asura amagambo ari mu Baheburayo ngo nta mbabazi zo zikiriho. Wakibaza ngo abantu bakoraga ibyaha byitumye byagendaga bite? Bo bajyaga mu buturo, bo barapfaga. Bo barapfaga. Twabonye ingero nyinshi cyane. Twabonye umugore wabyutse yagutoraga nk'Isabato. Impano zari Imana bagaburira, bamugenza ute? Bamuteye amabuye. Tubona abo bita Kora Datani na Biramu, barahagurutse ari abayobozi b'itorero, abakuru b'itorero bazi ukuri kose. Barangije bafatira Mose mu gahanga ati, kuko niwe Imana yabwiye kuyobore. Bazi ibitangaza byose Imana yanyujije muri Mose, bazi uburyo ki Mose yitanga ku murimo wabo. Barangije barabyanga. Si bari abantu batize, bari abantu nabo ngo barya kubyo mu rusengero. Byagenze ute n'icyo Imana bahaye ngo buri wese aho yari ahagaze n'itungo rye n'umwana isi yarasamye irabamira. Tekereza ku byavuzwe haruguru. Akenshi kutumvira biva mu kunanirwa kwiringira ijambo ry'Imana. Kutiringira iby'Imana yavuze nicyo gituma abantu bagira ingorane zitandukanye. Ni ukubera iki ibyo ari ukuri, kandi ni mu buhe buryo dushobora kumenya kwiringira ibiruseho uko byamera kose? Nshuti muvandimwe turimo tubana, ni uko Imana yo kwiringirwa cyane. Ifite byinshi yakoze. Hari indi muntu avuga ngo dufite gihamya kirenze kimwe, kirenze bibiri by'uko Imana yatugiriye neza. Hari ibintu buri muntu wese agiye afite ubuhamya bw'ibintu Imana yamukoreye, by'uko Imana ari ishoboye. Dufite ibintu byinshi cyane, kandi gatwa nabizi ko ari Imana y'urukundo. Dufite ibintu byinshi twagenderaho tukabona yuko Imana yatugiriye neza. Ahubwo ikintu dusabwa nuko dukunda gutyo, natwe tuyikunde gutyo rwose. Dufite ibintu byinshi byo kwikunda. Nshuti muvandimwe, muri icyumweru nibe twari byo cyashize, reka dusoza ingingo tubifurize kwizera Imana, tubifuze kumeza kuyigundiraho. Ni Imana idashobora guhemukira umuntu wayikunze cyane. Ni Imana izagutabara mu muriro, mu mazi. Ni Imana tuzakurikira ngo wicuze cyane.
nkwifurije umugisha n'amahoro ku Uwiteka. Sinzi ijambo rino ikindi arenzaho umwanya, niba nta cyadushya imbere y'Imana, mbifurije amahoro. Reka dusenge. Uwiteka Mana nzima, Mana y'urukundo, turagushimye kuri Imana y'urukundo, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye urukundo wakunze umuntu ukamukunda ntacyo aguhaye, ariko ubw'urukundo, kuko uri urukundo ukamukunda rwose, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Uwiteka rero tumaze kumva amagambo yawe, Uwiteka uturinde kuyakerensa nk'uko Abayisiraheli mwagiranye isezerano bakaryica. Uwiteka reka batubera akabarore kugira ngo ibyo batagenzemo neza twebwe tubikosore. Amen. Tubashishe n'urukundo rwawe, kuko uri Imana ikomeye kandi igira imbabazi. Ni ukuri amategeko yawe ntagakomeye iyo hari amaraso ya Yesu Kristo. Uwiteka turakwinginze ngo utubashishe data mwiza. Turabizi neza ko amategeko yawe ari yakuranga. Uwiteka uturinde kuyakerensa, kuko aranga ingoma yawe kandi ingoma ikomeye. Bana muntu wese wumvisha n'amagambo kugira ngo ye kuyakerensa, umuhe umwuka wa muziranenge kugira ngo usobanure birushijeho, kugira ngo kuri wa munsi igihe impanda y'imperuka izavuga, twese tuzumve amazina yacu. Amen. Byose tubyakibona ku bwa Yesu umucunguzi wacu waducunguye. Amen.